umuntu ashobora kwibagirwa ijambo yavuze, ariko Imana ijambo yivugiye ubwayo ntabwo ijya iryibagirwa. Bibiliya iravuga ngo irikurikirana imyaka, ibihe n'ibihe. Imana ishimwe. Nukuvuga ngo rero abantu benshi muri iyi minsi bagushijwe n'ubuhanuzi. Ugasanga umuntu utari kongewe n'ubundi Vedaste yamanuriye n'ubundi yuko Imana inkoreye ubukwe, none imyaka ibaye 2 nta bukwe n'ubundi ndabona. Ati none se ugasanga ati umuhanuzi uyu n'uyu yarabimanuriye n'uyu yarabihanura, none n'ubundi narahebye. Ariko mwabana mwe muragira ngo tuzabagire dute? Isezerano ry'Imana iyo umaze kurihabwa, rebevoshise fane contraire rabekuwa sikaya Jesus. Iyo umaze guhabwa isezerano ry'Imana, ubuhawe umukoro wo kuririnda ndetse ukigengesera mu bintu byose. Kabone yuko hari abantu benshi bavuga ngo yaravuze, ariko suko Imana itavuganye nabo, ariko kurinda ya masezerano y'Imana bikabananira. Ubu tuvugana hari abantu benshi bicaranye amasezerano ariko batazabona kubera yuko bamaze kuva mu murongo. Uriya muririmbyi yavuze ngo urava mu murongo harinjira mwundi. Ntabwo yabeshye, ibyo yavuze ni ukuri. Niba uhawe isezerano ry'Imana ubusabwa kwigengesera. Nukuvuga ngo merutse kujya mwiyerekwa, ngiye kubona mbona umurima w'ibishyimbo. Ngiye kubona mbona wa murima w'ibishyimbo byiza cyane byari bigeze mu gihe cy'imiteja. Ngiye kubona mbona bya bishyimbo birimo ikigunda, ariko nyirabyo ntabashe kubibagara cyangwa se gukuramo cya kigunda cyangwa se gukuramo bya byatsi. Iyo tuvuga ubu butumwa hari n'abavukiye mu mujyi batazi ibishyimbo uburyo bihingwa, ariko nuko nguko nzi ko abantu benshi barabyumva. None ngiye kubona mbona kubwo kutabagara bya bishyimbo, mbona haje imbeba nyinshi zinjiye muri wa murima w'ibishyimbo zirabicagagura. Ngiye kubona mbona bya bishyimbo byose birumye. Ngiye kubona mbona nyiri bya bishyimbo, nyiri wa murima arahageze, mbona yitangiye itama, mbona n'ubundi akubisa amarira. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo nubwo ahuye n'igihombo, niwe wabigezemo uruhare kugira ngo kiriya gihombo kimugereho. Imana irambwira ngo zirambeba ni abadayimoni. Imana irambwira ngo biriya bishyimbo ni amasezerano abantu benshi bafite, ngo kubwo kutabera amaso amasezerano bahawe n'Imana. Rebevoshise fine contre, ngo nicyo gituma Satani yohereje abadayimoni bo kwangiriza amasezerano ya benshi. Ugasanga umuntu yari afite isezerano ry'uko azajya kuvuga ubutumwa hanze, yuriye indege akagenda rwose agahamya Imana, nuko nyine akumva ko na Yesu agira neza, ariko kubwo kutaba amaso n'ubundi akazapfa ntabyo abonye, kubera yuko Imana ikibikubwira wari uhagaze neza, wari ubirimo neza. Imana yavuganaga nawe, igakorana nawe, ariko none buno iri kwitegereza igasanga ni ikibazo, kubera yuko abantu benshi bamaze kuva mu isezerano ry'Imana. Reba umurima wawe niba ubereye maso. Uriya murima nyirawo iyo aza kubera amaso aba yarakuyemo kiriya kigunda akabibagarira, noneho ibishyimbo bikagenda bikamera neza, kuko abantu bakunze guhinga barabyumva neza. Iyo ibishyimbo ubikuyemo ikigunda, imbeba ntabwo zijya kubyona, ariko iyo ikigunda kirimo imbeba zirabyona. Imana rero igufashe mwene data. Igituma ubu butumwa tubuhabwa nuko Imana ibizi neza yuko hari abantu bamaze n'ubundi kurangara batitaye ku masezerano yabo, ariko nibura iyo umaze kumva ubu butumwa ukisubiraho ukavuga uti Imana ndihanye, nanjye nongeye gusubira mu murongo, Imana yo mu ijuru yakubabarira igakomeza isezerano ryawe nawe. Harahirwa wakumva ubu butumwa akihanira kureka akongera agasubira mu murongo mwiza, nukuri Imana yamubabarira. Abantu muri iyi minsi urugusanga ngo rwose ngo ubungubu ngo mu karere ngo nta rusengero ngo wabona ngo wajya gusengeramo. Hari uwamamagaye n'ubundi wo mu burasirazuba arambwira ati rwose ubungubu dufite abantu bari abakristo basubiye mu nzoga, basubiye mu businzi, basubiye mu buraya, kubera yuko nyine nta hantu babona ho kujya gusengera. Ariko
urusengero kuba rukinze ntabwo bivuze ngo tujye gukora ibyaha, kubera yuko ikintu cya mbere uri kujya kwishora mu byaha ngo urusengero rurafunzwe. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo urusengero rwa mbere ni umutima wawe, ukwiriye kurinda umutima wawe, kuko Bibiliya ivuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko ariho iby'ubugingo bituruka. Mbabajwe n'abantu bagiye kurimbuka bari baramenye ukuri, mbabajwe n'abapasitoro bagiye kurimbuka bari baramenye ukuri, mbabajwe n'abahanuzi bagiye kurimbuka baramenye ukuri, mbabajwe n'abakristo benshi bagiye kurimbuka baramenye ukuri. Biteye agahinda bene data, ni ukuri icyamu uyu munsi wakumva ijwi ry'Imana, ni ukuri ntukomeze kunangirwa umutima, ahubwo ukihana. Imana yacu nidufashe kandi Imana nitugire neza cyane. Umuririmbyi mu ndirimbo zo gushima Imana yarengera avuga ngo ararimba ngo ibi bibashuka nta kizarokoka, ngo keretse abihanye Yesu akabababarira, Yesu akabakiza. Nta kindi. Turabona abantu benshi bakomeye, aboroheje, tukabona abantu b'abanyabwenge, tukabona abantu rwose bafite icyubahiro, ariko ibyo ngibyo umuntu wamenye Imana abazi yuko ari iby'akanya gatoya. Njya nkunda kuvuga ngo ibyacu ni ibiramba, njya nkunda kuvuga ngo ibyacu ni iby'iteka ryose, njya nkunda kuvuga ngo ibyacu ni ibihoraho. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu njya nkunda kubwira abantu ngo niba waramenye Imana, umuntu yere kuza agukangisha amafaranga, ari umupagani ukarara udasinziye hejuru y'umupagani, umupagani aragukanga nkande. Oya, umuntu udafite Imana, umuntu udafite Imana, uwo ngo nta byiringiro, nta byiringiro rwose, nta byiringiro by'umuntu udafite Imana. Imana yacu nishimwe cyane. Uyu mwanya ndagira ngo mbabwire yuko Imana yo mu ijuru irimo gushaka yuko mwongera gusubira mu masezerano y'Imana. Turasomye ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Rimwe na rimwe ari gihe tujya tuvuga ubuhanuzi, tukavuga iby'Imana yaduhaye guhanura, abantu bakadutera amabuye, bandi bakadutuka, bandi bakavuga ngo n'ubundi nibyo bihimbiye. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Imana ishimwe cyane. Hallelujah. Nta jambo Imana ivuga ngo rihere mwene data. Hari ibyo Imana yagiye itubwira, ariko magingo ya ngaya twajya kubona tukabona birasohoye, twajya kubona tukabona ngibyo Imana irabishohoje. Nawe hari ibyo Imana yakubwiye, Imana izabisohoza. Kandi ikindi nabwira abantu babe maso basenge, kubera yuko abantu benshi muri iyi minsi bateye umugongo Imana. Abantu benshi muri iyi minsi ni ukuri mbese urasanga iby'Imana biri kugenda bibakamukamo, ariko njyewe ndasubira mu buhanuzi Imana yagiye inyuzamo. Ni ukuri mu minsi yashije hari ubuhanuzi natambukije buvuga ngo mu gihugu hagiye kuba inzara, kandi iyo nzara izaba itari iy'ibyo kurya, izaba ari inzara y'ijambo ry'Imana, izaba ari inzara y'iby'Imana. Kuko icyo gihe ibintu by'Imana abantu bari babirenzwe rwose, ubona babitera umupira. Imana ima ubwo buhanuzi. Hari n'ijambo twasomye sishaka kugira ngo turisubiremo, ariko mu by'ukuri rivuga ngo abasore baziruka, ngo n'inkumi baziruka ngo bashaka ijambo ry'Imana ariko bere kuribona. Ariko mu by'ukuri ntibitinze, niba wajyaga kumva ijambo ry'Imana mu rusengero, ubu ngubu urusengero rwanyu rukaba rufunzwe, ubu ngubu uri kujya kuryumva hehe? Mbashaka kugira ngo mbereke yuko Imana yerutse kusanga irambye ati Vedaste, genda uvuga ibyo nkubwiye kuvuga, ubwiza abantu kuri, abumva bumve, abatumva ubihorere, ngo kubera yuko umwana w'umuntu ubundi asanzwe atumva, ahubwo akumva ari uko hari ikimwumvishije. Ubundi abantu bamenyeye kumva ari uko bahuye n'ikibumvisa. Imana irambwira ngo ugende ubabwire bumve cyangwa bere kumva, ariko ngo ikibumvisha kiraje ntabwo gitinze. Nubwo rimwe na rimwe uri kumva ubu butumwa ukabwirenza, ariko ikikumvisha kiraje. Mfite ubuhanuzi buvuga ngo inzara iraje mu bihugu byinshi, kandi nabonye cyane cyane ibihugu bya Afurika. Nabonye umuntu ari guhembwa 800 by'amanyarwanda, ariko ngiye kubona mbona agiye guhaha ku isoko, noneho ubwo yahahaga akemura n'utundi tubazo, ngiye kubona mbona ibibazo bye n'ubundi
nta gukemuka ahubwo mbona yitangiye itama ari kwiganyira. Numva ijwi ry'Imana rimbwira ngo igihe kiraje kandi kirasohoye, ibyo kurya bigiye guhenda cyane, kandi Imana yo mu ijuru irambwira ngo ifaranga ushobora kureba uko biri kose ndi guhembwa umushahara w'ibihumbi 200 cyangwa 100, ariko Imana yarambwiye ngo mu gihe kiri hano imbere ibyo kurya bigiye guhenda cyane ku buryo ugiye kujya ureba ugasanga amafaranga ameze nk'ayataye agaciro. Ubwo rero Imana idufashe cyane, iyi message abantu bayumve, kandi njya nkunda kubabwira ngo numara kumva ubuhanuzi ujye ubukurikirana nibusohora umenye yuko bwasohoye. Ni nabyo twahereho mu kiganiro mbabwira ukuntu natambukije ubutumwa buvuga ku bagororwa bagiye kuva muri gereza, ugasanga wenda nk'ubu ngubu birasohoye, ariko umuntu agasigara avuga ati ariko se ibi bizasohora ryari? Mu by'ukuri Imana ijya ifasha abantu bakurikirane ubutumwa bamenye ngo iki n'iki cyasohoye, ariko inzara igiye gutambuka mu bihugu byinshi, kandi Imana irambwira ngo wibuke bwa butumwa naguhaye yuko Imana igiye kunyura mu bihugu bitandukanye. Imana irambwira ngo igiye gutambuka mu bihugu bitari bimwe, inyuriye mu nzara igiye kunyura muri ibyo bihugu. Nabonye abantu bari gushyingura abantu bishwe n'inzara. Imana irambwira ngo inzara igiye kwica abantu benshi, ariko cyane cyane kuri uyu mugabane wa Afurika. Ndavuga ibyo nabwiwe, kandi njya nkunda kubivuga. Njyewe mujye ntandukanye n'abandi baza bari guhitinga. Iyaba ari uguhitinga buno tuba tumaze kugera kure, ariko iyo itaduhaye ibyo tuvuga turaceceka. Kandi mbonero no kubwira abantu, tuba dufite naho dutambukiriza ubutumwa, dushobora kuboneka hano none ariko ejo ntituboneke,